sinavuga ko mfite byinshi birenze ibyo bakora mbasaba, barabyujuje. Mu mutima wa Afurika hari igihugu gito ariko gifite igitangaza cyihariye, umutekano wacyo n'ingabo zacyo z'ubuhangange. Ingabo z'u Rwanda RDF ntabwo ari igisirikare gisanzwe, zanyuze mu mutekano mubi cyane kurusha ibindi bihugu byinshi, ariko ntizigeze zitakaza icyizere. Uyu munsi turareba uburyo RDF yagiye yubaka ubuhangange bwayo, discipline n'ubunyamwuga bukomeye kugeza igihugu cyose gifashwe n'umwuka w'igisirikare. Inkuru y'ubutwari, ubushake n'ukuntu igihugu gito cyashoboye kubaka icyitegererezo muri Afurika. Twitwa Isaya None TV, kanda subscribe kugira ngo ibiganiro bitaha bizaze bisubiza ibibazo wibaza ubu. Nitwa bahaye ikaze. Nongeye kubaha ikaze rero ku Isaya None TV. Uyu munsi rero reka tuganire ku Rwanda, igihugu gito ariko gifite ijambo rinini mu mutekano w'akarere. Mu gihe witegereje Afurika, ikarita y'isi, u Rwanda rushobora kugaragara nk'igihugu gito cyane, gifite ubuso buto cyane, kidafite umutungo kamere nka peteroli cyangwa zahabu n'ibindi. Ariko nubwo ari gito, hari ikintu kimwe cyatumye izina ry'u Rwanda ryumvikana kure: umutekano w'ingabo zarwo. Uyu munsi hari igisirikare kitavugwa cyane mu itangazamakuru mpuzamahanga, ariko gitinywa, cyubahiriza kandi cyizerwa n'ibihugu byinshi. Iki ni igisirikare cy'igihugu cyanyuze mu mateka mabi cyane kurusha ibindi bihugu byinshi cyane. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe uko ingabo za RDF z'u Rwanda zavuye mu bisigisigi by'igihugu cyasenyutse zikaba igisirikare gikomeye muri Afurika. Kugira ngo ko bibabwira, igisirikare cya RPA mu 1990 zafataga igihugu bigoye. Tariki ya 4 Nyakanga 1994 nibwo ingabo za RPA zabahuje igihugu cy'u Rwanda maze amahoro araboneka. Reka mbaze ngutembeze mu mateka mabi yabayeho mu Rwanda. Mu 1994 u Rwanda rwahuye n'amateka akomeye cyane, jenoside yakorewe abatutsi. Mu minsi 100 gusa igihugu cyatakaje abaturage barenga miliyoni 1. Imiryango yarasenyutse, inzego za leta zirahungabana, igisirikare cyari gisanzweho kirasenyuka burundu. Icyari igihugu cyari gifite inzego cyahindutse igihugu kitagira umutekano, icyizere ndetse n'icyerekezo. Ariko aho guheranwa n'agahinda n'amateka mabi, hari icyerekezo cyafashwe: kongera kubaka igihugu gishya gishingiye ku mutekano hamwe. Gusa iki gisirikare turi kuganiraho nicyo cyahoze cyitwa RPA mu 1990 mu rugamba rwo kubohora igihugu. RDF ni iki? Ingabo z'u Rwanda zizwi ku izina rya RDF bisobanurwa Rwanda Defence Force. RDF ni igisirikare cy'igihugu cy'u Rwanda gifite inshingano zo kurinda ubusugire bw'igihugu, kurinda umutekano w'abaturage no gufasha igihugu kuguma mu mahoro n'iterambere. Ariko RDF si igisirikare gisanzwe nk'ibindi byabonetse muri Afurika mu bihe byashize. Si igisirikare cyubakiye ku bwoko, si igisirikare cyubakiye kuri politiki, ahubwo ni igisirikare cyubakiye ku gihugu. Iyo tuvuga igisirikare cy'igihugu, tuba tuvuga igisirikare gifata umuturage nk'uwo kirinda, atari uwo gitinya. Umusirikare wa RDF yigishwa ko intwaro atari zo zimutandukanya n'abandi baturage, ahubwo indangagaciro, discipline n'inshingano nibyo bimutandukanya n'abandi. Mu yandi magambo, RDF yubakiye ku bitekerezo byo kurinda igihugu, kurinda abantu no gukoresha ejo hazaza h'Abanyarwanda bose. Niyo mpamvu RDF ifatwa nk'igisirikare gitekereza, igisirikare gitegura, n'igisirikare gikora gishingiye ku ntego zisobanutse. Ibi nibyo bituma RDF itagereranywa n'ibindi bisirikare byinshi byabonetse mu mateka ya Afurika, aho bamwe bakoreshwa mu guhungabanya umutekano w'abaturage barinda. RDF yo yashyizweho nk'igisubizo cy'amateka mabi y'u Rwanda rwanyuzemo kugira ngo bitazongera kubaho ukundi. Ese nuko turi kuganira ku gisirikare cy'umwuga RDF. Ubundi igisirikare cya mbere ya leta y'ubumwe cyitwaga Nguki cyakoraga gute? Imbere y'1994 u Rwanda rwari rufite igisirikare ariko kitari igisirikare cy'igihugu mu busobanuro bwimbitse. Igisirikare cya FAR, Force Army Rwandaise. Icyo gihe igisirikare cyari cyaravangiwe na politike
ku buryo kitari kigamije kurinda abaturage bose kimwe. Abaturage benshi ntibakibonaga nk'urukuta rubarinda, ahubwo bakagitinya, bakakibonamo igikoresho cy'ubutegetsi. Tekereza igihugu aho igisirikare gitandukanye n'abaturage, aho intwaro zikoreshwa mu guhungabanya rubanda, aho icyizere kibura burundu. Ibi byatumye mu gihe cya jenoside yakorewe abatutsi igisirikare cyari gihari kidashobora kurinda igihugu, ahubwo nacyo kirasenyuka ubwacyo. Impamvu nyuma ya jenoside yakorewe abatutsi mu 1994 umutekano wabanje gushyirwa imbere. Nyuma ya jenoside ikibazo si cyari iterambere, si imihanda, si n'ishuri. Ikibazo cya mbere cyari isi igihugu gishobora kongera kugira umutekano, kuko nta gihugu gishobora kwiyubaka, nta bukungu bushobora gutera imbere, nta baturage bashobora gutekana mu gihe nta mutekano uhari. Niyo mpamvu umutekano wabaye umusingi w'ibindi byose. RDF yubatswe itagamije imbaraga gusa, ahubwo igamije kumva umuturage yumva atekanye, akongera kwizera igihugu cye. Mu yandi magambo, umutekano wabaye nk'urutare igihugu cyubakiyeho, izindi nzego zose zakurikiyeho. RDF n'abaturage. Kimwe mu bintu bitandukanye RDF n'ibindi bisirikare ni umubano wayo n'abaturage. Umusirikare wa RDF yigishwa ko umuturage ari we shingiro ry'igihugu, atari umwanzi, atari uwo gutinya. Niyo mpamvu RDF igaragara mu bikorwa byo gutabara, gufasha mu biza, kubungabunga umutekano w'abasivili. Iyo abaturage babona igisirikare kibari hafi, bibonamo icyizere, bakumva ko leta yabo iri kumwe nabo. Ibi byatumye RDF itaba igisirikare cyubakiye ku bwoba, ahubwo ishingiye ku cyizere no ku nshingano. Kandi iyo igisirikare gifite icyizere cy'abaturage, kiba gifite imbaraga ziruta intwaro. Ivuka rya RDF. Nyuma y'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane hashyizweho igisirikare gishya kitari kigamije kwihorera, ahubwo kugira igihugu gitekanye. RDF yubatswe hashingiye ku mahame mashya: discipline ikomeye, ubumwe bw'abanyarwanda, kubaha uburenganzira bw'abaturage. Igisirikare cyigishijwe ko intwaro sizo zubaka igihugu, ni indangagaciro. Ibi byatumye RDF itaba igisirikare gishingiye ku bwoko cyangwa politiki, ahubwo kiba igisirikare cy'igihugu. Reka turebe imyitozo ikomeye ya RDF n'ubunyamwuga. Ikintu gikomeye kiranga RDF ni imyitozo ikaze kandi ihoraho. Abasirikare ba RDF ntibigishwa kurwana gusa, bigishwa no gutekereza mu buryo bwa strategy, gufata icyemezo mu bihe bigoye, gukorera hamwe nk'ikipe. Imyitozo yabo ikubiyemo imyitozo yo ku butaka, imyitozo yo mu kirere, imyitozo yo ku bikorwa byo gutabara abaturage. Imyitozo ituma umusirikare w'umunyamwuga atari intagondwa. Reka turebe RDF mu bikorwa byo kubungabunga amahoro. RDF yamenyekanye cyane mu bikorwa bitandukanye mpuzamahanga byo kugarura amahoro, mu bikorwa bitandukanye by'umuryango wa Loni, umuryango w'abibumbye. Ingabo z'u Rwanda zoherejwe mu bihugu bitandukanye, ahari intambara, ahari iterabwoba, aho abaturage bari mu kaga. Icyatumye RDF ihabwa icyizere: discipline idasanzwe, kutivanga muri politike y'ibihugu bajyamo, kurinda abasivile mbere ya byose. Ibi rero bituma u Rwanda n'ingabo zarwo RDF zibiza mbere mu kohereza abasirikare mu bikorwa byo kugarura amahoro muri Loni. Kuki RDF itinywa muri Afurika? RDF itinywa atari uko ifite intwaro nyinshi, ahubwo kubera gutegurwa neza, kuyoborwa n'icyerekezo, gukorera mu ntego y'igihugu. Ibihugu byinshi byabonye ko RDF ikora ibyo yiyemeje, itarangwa n'akajagari, ifite ubuyobozi bunoze. Ibi byatumye RDF ihinduka igisirikare kitari cyo kwirengagizwa mu karere ka Afurika yo hagati y'uburengerazuba. Ubuyobozi bwa Paul Kagame. Ntibishoboka gusobanura RDF utavuze Paul Kagame, umugaba mukuru w'ikirenga w'ingabo z'u Rwanda. Kugeza ku rugamba rwo kubohora igihugu, kuyobora igihugu, Perezida Paul Kagame yashyize imbere discipline, inshingano no kwigira. Yumvaga ko igisirikare kigomba kurinda abaturage atari ukubatera ubwoba. Ubuyobozi bwe bwatumye RDF ihuzwa n'iterambere ry'igihugu, aho umutekano w'umusingi w'ibindi byose. Ibi kandi byaje gushimangirwa n'umugaba mukuru w'ingabo za RDF, ingabo z'u Rwanda, nyakubahwa Perezida Paul Kagame. Mu nzego nshaka gushimira zindi
inzego z'umutekano umutekano muri rusange zose, RDF, Rwanda National Police, securities, urundi rwego, aba bantu ibyo bakora bakorera igihugu cyacu twese, sinavuga ko mfite byinshi birenze ibyo bakora mbasaba, barabyujuje. Bishyire mu rurimi rw'amahanga, these forces of ours are the forces I have always wished to have. Ariko noneho navuga ku baturage, abaturage mureba Rwanda dufite dukiniramo, tugira ibyo tubakora byose, sinzi ko hari igihugu gifite abaturage beza nk'abacu. Impamvu ndayikubwira, urebye aho tuvuye muri politike y'amacakubiri, genocide, ariko tukaba tugeze aha aho abaturage bari hamwe, n'isi yose yirirwa ibashaka kongera kubasubizaho. Buriya ahantu hambere hananiye banavugaga bo hanze bashaka kudusenya, bashatse ukuntu bazana mu banyarwanda kongera kubatandukanya ngo bajye mu mwiryane, abaturage barabananira. Ufite uko wafata umwanzuro wawe ku ngabo z'u Rwanda za RDF, ni ingabo zivugwaho byinshi, nawe ufite uko uzivugaho. Reka ngo umwanzuro wanjye wenda tuwuhuze, ariko bidakuyeho umwanzuro wawe nawe. U Rwanda rwerekanye ko ari igihugu gito gishobora kwiyubaka kivuye mu ivumbi, kugira igisirikare cyubahwa, gutanga umusanzu mu mutekano w'isi. RDF si igisirikare cy'intambara gusa, ni igisirikare cy'icyerekezo. Ni urugero ko amateka mabi adashobora kubuza igihugu kubyuka iyo hari ubuyobozi, ubumwe n'intego zisobanutse. Murakoze gukurikirana Isaha ya None TV. Ntimwibagirwe gukanda subscribe kugira ngo mudatakaza inkuru nziza zacu. Nitwa MM, Imana irabakunda.